njyamo n'abantu bakuru b'abasaza kera nubahaga mwumve neza icyo mvuze abantu bakuru b'abasaza kera nubahaga nkabona batinyutse kuvugira mu magambo ku televiziyo bwandagaye hahose kuri internet wasubira inyuma bareba ikintu bamaze cyangwa bashobora kumara ukakibura iyo numvise twagira mu ngavuga Faustin umuvandimwe inshuti niba ayo magambo afite icyo asobanura ariko birantangaza kubona umuntu atinyuka kumara imyaka 26 adasiba kuri televiziyo cyangwa kuri radio zo kuri internet nta na rimwe aravuga ati ngewe nafashije umwana kumuri ishuri nohereje umwana mitiweli nishyura ibitaro umugore utwite na rimwe amagambo wenda yarabikoze nuko atabivuga ngewe ninjye bikubwira abantu nabwo ni umuvandimwe cyangwa ni turaziranye cyane reka njye hafi ntiwese kubona muri iyi minsi ishize Tito Rutaremara ntugira ngo ubungubu ibyo mvuga simbizi ariko ndakubwira ko nakomeretse mbonye Tito Rutaremara asoma umukobwa kuri televiziyo ari umukuru w'inararibonye noneho bumbabarire ni ibintu bikomeye ibi ngibi mushatse ntimwazabihitisha ariko mubaye imfura niba koko iyi kikiganira ari ukuri ndabasabye mwafuramo ndatabaza reka nongere ngo ikaze wowe ukurikiye ikiganiro ukuri uri kumwe na Clement Keza nk'ibisanzwe iyi ni inshuro ya kabiri tugiye gukora iki kiganiro ni ikiganiro muzajya mukurikiramo ibintu bijyanye n'ukuri nk'uko izina ribivuga ngira ngo ubushize mwarabibonye twaganiriye ku bijyanye n'igikorwa cya ba Nyampinga aho hari hajemo ibintu bijyanye no gufasha ariko ukabona bidakorwa mu buryo twakwita bwa umunyarwanda uburyo umunyarwanda nyawe uburyo umuco wacu uturarikira kugira impuhwe gukora neza uburyo ushobora kubikora neza ngewe nivuze ni Clement Keza ari nanjye w'iki kiganiro ndi kumwe na Amir Mbera araza no kubona umwanya wo kwivuga birambuye ndetse twagiriwe n'ubuntu bwo kuba turi kumwe na Honorable Mbanda nawe araza kudufasha kugira ngo tubashe gusobanukirwa n'aya magambo reka rero nongere ngo ikaze mubwire nti wakoze kuba ugiye kudukurikira wahisemo neza Amiri rero nawe Honorable reka mbahe ikaze mu kiganiro cyacu murakoze cyane Honorable mwe mubibona gute twavuze ko imbuga nkoranyambaga urubyiruko aribo bakunze kuzitabira cyane ariko n'abakuru murakurikira muba murimo kubireba ese iyo mubibona hari ukuntu hari urugero njya mvuga nk'iyo mbonye nk'ibintu bikandenga mpita mvuga ni buriya n'Imana ahantu iri buriya yifashe gute mwite ngira amatsiko yo kureba Imana mudu irimo ako kanya bitewe na kiriya kintu cyabaye gikomeye nkamwe iyo muri kubona urubyiruko turimo kugenda muri izo nzira turimo gushyira hanze bitagomba kujya hanze cyangwa se za ndangagaciro turi kuzonona mwe mubibona gute noneho nkanacyongeraho wenda ubwo murabidusubiriza rimwe ese namwe wenda mukiri muri iyi myaka yacu niko byari bimeze wenda mu buryo bwanyu kubera ko reka nikurekere uraza ko kimubaza reka bari umpera mwebwe icyo gihe nta social media zari zihari ariko mwebwe byari bimeze gute ubwo baravuga mu Kinyarwanda ngo uruvuga undi ni rugorama ikindi cya kabiri bakavuga ngo kunegura biranoga ariko kugena bikaguma uradusobanurira ni ukuvuga ngo kureba ko umuntu yambaye ikote ry'umukara ushobora kuvuga uti no hari projecteur ntabwo uzi ibyerekeranye no kwambara ntabwo wakwambara umukara kandi uri imbere ya projecteur ariko ntashobora kumbwira ati nambara igisarite kubimbwira ashobora kwemeranya nawe kuko ushobora no kumva ubushyuhe kugira ngo
ariko se mbwira uti nibura vanamo ufite ishati y'umweru uruhuke ubushyuye kugira ngo yibuke kumbwira ibyo aba aricyo yabanjijeho ahubwo akanegura ibara ry'ikote ikiri cyiza kunegura byo biroroshye kunegura ushobora kunegura icyo ushaka cyose kuko ngo ntabyera ngo de ariko noneho kubona gifite icyo gikiranura icyo kimara kuko nicyo tuba duharanira rega akamaro aho rero nyine twihutira cyane kunegura tukananirwa kugena guhanga kugira ngo dukemure ibibazo biba bidukikije cyangwa biba bitwugarije hanyuma ngo uruvuga undi kandi ngo ntirugore amaboko babiha agaciro nako reka mbyita igiciro kuko ntacyo bimaze ubujajwa nta kintu bumaze rwose urabona ngaho ariko ubwo hari hambere rero nuvuga ko si iby'ubu uretse ko ubu ngubu bijyana n'ibihe ariko mu by'ukuri hari akantu Amelia bintu bisobanuye neza cyane nabikunze ariko hari akantu nagira ngo nongereho wa muntu wabishyize kuri social media hari ibintu bibiri bimuyobora bitatu mpemeranyije icyambere ni ukugira ngo nk'uko mwabivuze mwembi abona aba followers abamukurikira sawa icya kabiri ni ukugira ngo yigire mwiza ahishe uwo ari we kugira ngo abasunikire ibyo uko yifuza ko mumubona urumva ni uburwayi ariko ku muntu wese arabigira ako kantu arakagira ugashaka kwiyerekana uko utari hanyuma icya gatatu yerekana ko ndi umuntu mwiza ariko abo niyereka hakaba harimo abafite ubuhamya by'uko ntari mwiza ubwo ari mu rwego rwo kugira ngo usibanganye wabyumvise ni ukuvuga ngo nubwo ushaka kwerekana ko ndi mwiza icya gatatu ngomba no kuzitira abashobora kuntangaho ubuhamya by'uko ntari uwo ndimo nerekana ni ibintu rero psychologique bikomeye cyane biri hafi ndetse y'uburwayi uzatangara ko ibyo bintu bigira agaciro mu mibanire y'abantu bakururana niho haba amazimwe ariko ibi bihugu byateye imbere uzasanga buri muntu wese abana agahakwa n'umurimo pointre ibindi ni bo bamaze kubona ko agaciro ka mbere ari umurimo kandi ikakurinda amazimwe kubera ko ufite icyo uri gukora si uko ufite icyo uri gukora nibwo bwiza bushoboka kugira icyo ukora kugira icyo umara kugira icyo wimarira bihita bishimangira bimwe Amelia yavugaga ko iyi generasiyo turashaka ubuzima bworoshye guhaguruka tugakora birimo kutugora icyo nakongeraho cyiza kuko yabivuze mu magambo meza kandi arambuye ni uko inaho birakabije uranyumva inaha bikabije gute abantu bashaka kunguka batiyushye akuya icyo rero ubundi ko nagiye myumva bari bakuze kundusha yabaga ari impuruza y'amakimbirane inzangano ndetse n'amahano biri mu nzira bigiye kuba nubona abantu bashaka indonyi batiyuze akuye biyongera tabaza komanga vuza induru ginama ni ikimenyetso cy'uko hari ikintu kitari cyiza kiri mu nzira ni benshi rero iyo ubirebye ushaka kunguka batiyushye akuye ako ni kimwe ariko icya kabiri ubonye duke atubonye uyu munsi agashaka kwiyerekana bya twahoze tuvuga akagenda akaba abonye akoze nk'akantu k'akarimo k'ikiraka abonye 300 agiye aguzemo ishati 100 aguzemo ingezi 80 akifotora atazazava kandi kuko cyari kiraka nanone rero bikavuga ko nta kimenyereza ejo azanga
urunuka undi ubifite bitamugo yabivunikiye. Ni ibintu rero bigomba gutekerezwaho. Ariko iyo uza kubitekerezaho wagira ngo gutekereza mbihariye abandi cyangwa tubiharire abandi aba baduteze amatwi. Nacyo gituma uzasanga abantu benshi barwanira kujya muri politike. Njyewe reka nkubwize ukuri, uwishoboye ufite ubushobozi umeze neza azanenga ariyo ngiyo hanze, ariko ntazakwemera kwinjira muri politike. Kuko gukora politike no kuba umunyapolitike, umupolitisiye n'umunyapolitike biratandukanye, kuko agomba kugira icyo yinjirana. Bitandukanye gute? Umupolitisiye ni wa muntu iteka ushishikazwa no gukora ibintu bigamije kuzamuhesha amajwi mu matora ataha. Amatora ataha. Umupolitisiye. Uwo ni umupolitisiye. Umunyapolitike ubwo tushyize mu gifaransa se hari wibwira mu gifaransa ngo mu kinyarwanda wamfura umunyapolitike ni politicien na homme politique. Okay, aho ngaho ndabyumvise. Thank you so much. Ubu rero dufite ingero nyinshi cyane zatumye baba bibitangaza. Umunyapolitike we nutekereza akabyuka ashaka icyo yamara, yamarira abandi mbere yo kukimarira, kandi agahora yibaza icyatuma icyo yamaze kitazabipfa, kugira ngo niba ari umwana ishuri amugume hafi, kugira ngo uwo mwana n'abazarihira abandi babiri ejo bundi. Ntabwo byashoboka ko umuntu yaba bibiri byombi. Ntabwo bikunda. Ntabwo bikunda. Ingero zino turazizi, ababaye abayobozi b'abanyapolitike n'abayobozi b'abapolitisi. Iyo ufashe urugero nka Rwigema, Fred yaragaramye atengama, yari general, ari minisitiri wungirije, ashobora kwituramo ibyo byo kuza guharanira guca akarengane akabireka. Wumvise? Kandi agashaka kugaca agira ngo katazosubira. Ntabwo yagiye imbere y'abandi kubera yuko atazi ko abajenero bayobora urugamba bari inyuma, ariko yanze ko urugamba rucika intege kuko bari imbere batari barumenyereye. Ni ikintu gikomeye cyane. Iyo ngeze kuri izi ngero iteka sesu meza, ugomba ntaragera ku ngero zindi bakabiriza, zaba Mandela, zaba Indira Gandhi, baharaniye gukirana ibibazo by'abandi, guca akarengane mbere yo kwikenura. Ubu ngubu abantu barwanira kuba babona umwanya mu butegetsi, bose mu mutwe ntawe uvuga ngo babone azishyurira umwana ishuri, ntawe uvuga ngo babone azishyure mituweli umuturage, ntawe uvuga ngo aronke kugira ngo azavura abana bato inzara, kwa kundi bakora igikoni cy'umudugudu akishingira n'inyuma. Ntawe, bose ni amashati ya 300, ni V8, ariko V8 ubwo wenda bankabije, ariko abasore bose nabonye utari muri ravafo, abari muri formatique, korora ubwo ntawe n'uyikivura. Ariko se ushobora kujya kandi ntumva, kandi bashobora kwishyira muri quartier bakagora minibus ibatwara bose ku kazi n'abaturage hari abanyuma bakavuga ngo uriya ni umukoministe. No, ni umuco wa nyarwanda, umuco wo kubanza nicyo wavugaga. Niba ushaka amahoro banza umuto, nako banza rubanda, umuto, umushyitsi n'utishoboye. Amahoro aratemba, mbese urisasira ubuki wiyorosa amata, urahumurirwa uranarwa neza. Ariko nukurura ukitwara busiha, nkaya siha y'agasimba rusahuza, ugeraho uburaho ushyira ibyo wasahuye, none ugatangira gushaka kubirinda ngo bataza kubigutwara.
ejo ukabona ubitsinzeho umuntu kandi ngo agutwaye ibiro 2 by'umufuka wari ufite stock yuzuye ibiro 2 by'umuceri ngo wari ufite stock yuzuye tone y'umuceri ngo ko yagukoreye ku bintu warabuze icyo bibaza urabumva aho ngaho ni ukuvuga rero nyine ndangirije kuri icyo kintu honorable nari cyo kubaza ukiri aho ngaho niba ushobora wagishobora ufite n'ibyo waruvuze rubanda ni iki okay rubanda rero naryo byagiye bikoreshwa uvuze ko ubanza rubanda ni abaturage nk'uko tubyumva rubanda n'undi ngewe ni iki gisobanuro bagishatse ngewe abatito n'abandi twakoranaga mu nteko turabadepite kuko sinemeraga ngewe yuko ndi intumwa ya rubanda ntabwo bibaho ni ibintu bidavugika kubera iki rubanda ni undi nta muntu wibera rubanda sagomba kuba undi mubi undi mwiza akubera umuvandimwe ntakubera rubanda undi mubi ukuzi umuntu utakuzi ntashobora kubera rubanda murabyumva ku ngingo ya 4 undi mubi ukuzi utakwifuriza ineza rubanda n'undi mubi ukuzi utakwifuriza ineza kimwe iyo kivuyemo ntabwo bashobora kuba rubanda ngira ngo hari n'indirimbo ubwo sinzi niba ari sansi imwe ariko bavuga ngo rubanda ntibakakoye warabyumvise ugahita wumva ko biri muri sansi negative n'imigani yose ntuzampe amenyo ya rubanda ntuzanshyire ku karubanda amenyo y'abasetsi ariko ntuzampe amenyo ya rubanda ntuzanterereze rubanda ntuzanshyire ku karubanda hari abashaka kubigorora bakavuga ngo abamutsi iyo bazunguraga bavuga batanga amatangazo ngo bongeraga ngo namwe rubanda rw'umwana ariko mu by'ukuri birahura n'icyo gisobanuro kuko yabwiraga abaturage bose na rubanda rudakunda umwana namwe mudakunda umwana niyo mpamvu bavuga ngo umwami ntiyica rubanda yes niyo umwami ntiyica rubanda niye ntabwo rubanda no ni icyo ngicyo buriya iyo umuntu nk'uyu ari gusobanura mpita mbona ko nta kinyarwanda tuzi oya turakizi kuko tucyumva Parmehutu na prosama bari rubanda ku mwami noneho baza ari mbese reka urugero bariya bita bawupoza ni rubanda byumvikana neza aho ngaho ndahakeneye ni rubanda n'abandi batari beza batuzi batatwifuriza ineza murakoze cyane kubukambarira aho hantu rwose noneho reka nagaruka gusubira inyuma kumutera ariko biruzuzanya ibi byose turi kuvuga twahereye ku kuri turagenda turagusesengura ukuri hari aho abantu bagira bakabyita uburenganzira reka mvuge ko hakundi gushyira kuri social media cyangwa se byari byose twavuze umuntu ashyira ahagaragara kugira ngo abonemo indonke runaka hari ababyita ubwisanzure abandi bakabyita uburenganzira ayo magambo abiri nayo mwadufasha kuyumva neza uburenganzira hari ubwo umuntu avuga ati uburenganzira kurenga inzira ese nibyo cyangwa uburenganzira ni muri sanse abantu bayumva akenshi usanga abantu bumva uburenganzira bakabyumva nka droit mu kinyarwanda ibikugomba ufite uburenganzira ndigiye kongera kugarukana none muradufasha kumva ijambo uburenganzira iteka ngenerwa yego rwose avuze kagira rwose uburenganzira rero hariya twagomba gukoresha iteka ngenerwa kugira ngo tubyumve neza ariko ndabanza kwisegura n'abanyabahanga mu by'indimi barabaye benshi hari abasaza twari duturanye bakundaga kuganira noneho rimwe abanyeshuri twiganaga twari mu wa 2 wa segonderi bakajya badutara amabuye ngo tuvuge igifaransa n'igiswahili noneho baratubwira ariko mwambwe mu bundi bajya kubatara amabuye mutadusiza ikinyarwanda mwakibujijwe mu kinyarwanda
mujye muza twicarane mwumva aho dutarama mwumve muzabe ko bazongera kubahohotera bari batwirukanye mu ishuri ariko biyorosha ibindi sinzi n'ubwo barabyumviye ngo bavuga ibifaransa ngo n'ibiswahili nabo mu mujyi ni abana b'abakize ariko akenshi muri icyo gihe cy'izo ngoma ni abana bakomoka ku bameze gutya icyo kintu rero iteka nakunze igitandukanyo kiri hagati y'iteka n'itegeko banyumvishije yuko iteka ari itegeko ritanditse rishingiye ku gushyira mu gaciro itegeko ritanditse rishingiye ku gushyira mu gaciro naho itegeko rikaba inyandiko isezerano yanditse ica akarengane n'urugomo ubwo birasobanura kimwe ariko bigatandukana ntabwo ari kimwe kirasobanura ibintu niba nshyize mu gaciro inzu nayubatse kugira ngo nyugamemo ni ukuvuga ko nyinjiramo igihe nshakiye nkayisohokeramo igihe nshakiye kubera ko ari iyawe ni njye wayubatse kugira ngo nyugamemo sinayubatse kugira ngo nyihungiremo ni ukuvuga ngo gusohoka mu nzu n'iteka ngenerwa umuntu wese ufite inzu n'iteka ngenerwa kuko ntabwo yayubatse ngo ayiheremo aho ngaho ariko noneho ibyo bamwe bita uburenganzira turahagera yego ariko noneho umuryango w'iwanjye nubangikana nimushyira mu marembo y'undi baradukiranura yego kuko hatangiye urugomo hatangiye habaye kurengera urumva twaje iyo rero none abadukiranura bari bushyireho noneho itegeko ngo bitazongera aho turi no ku baturanyi noneho hakaza rero iryo kurengera rero hakaza icyo bita burya mu ndimi no mu kinyarwanda bazanye iteka n'itegeko ariko no mu bifaransa aba ntabwo umwanya wo kubisobanura aho right itandukanira na law hajya biha umwanya wo gutandukanya aho droit itandukanira na loi kimwe rero gisobanura ibintu naturel byumvikanyweho bitagibwaho impaka ko ntibambwira ngo mbeho ntaganira n'abandi kandi ntaho byanditse ariko uzabona itegeko rimbuza gusakuriza abantu none ni ukuvuga ngo uruhande rumwe dufite iteka tugenerwa nuko turi abantu ibintu bijyana nuko turi abantu ku rundi ruhande hakabaho ibintu bitubuza kugira amakimbirane hagati y'abantu noneho rero baraza bati kimwe bakita ikindi bafata right droit bayita uburenganzira none se wamfura we warenze inzira ubu ugarukiye hehe ubwo mucyongereza ni override warenze inzira suriye uri mu mukoki uri mu manga wonesheje kurenga inzira byumvikana cyane ku muntu utwaye imodoka yarenze inzira nyine aba yataye umuhanda imodoka iragwa ubu noneho muri politiki nkunda yagiye icyo Kagame yavuga mujye gukora ibyo mushaka ariko mwibuke buri gihe imirongo ntarengwa ntujye mu muhanda ntukore aksiga ntukore ujya mu muhanda umurongo ntarengwa umurongo ntarengwa burya ni itegeko ribabanisha mwembi neza kuko n'uburenga hari ikintu uri bwice nari nakunze ukuntu bari basigize ibishushanyo hano mu Rwanda biriya bita zebra crossing babigize umutuku nari nabikunze cyane kuko ni ubudasa
zebra y'umukara y'umutuku zigeze ibona tumenyereye umukara n'umweru ariko ni ikimenyetso cyasaga n'amabara y'imparage kivuga ngo umugenzi yakandagiyemo hano wowe hagarara uri we wese rero ya ruje yaba mutuku orara byaba byacaga mu matora nazasaba yuko bawugarura kuko n'ubutumwa bwihariye nitwe tubifite twenyine mu Rwanda buvuga ngo ahangaha sigaho burya uzareba hari ugiramo hagati ukabona imodoka yaza iragucanira amatara kandi aho karagaciyeho urumva ariko uburenganzira uba watanye uba wonesheje uba wakoze impanuka uba wakoze ibintu byose bibi dushobora gukeka kuko turindwa n'umurongo tugira inzira kuko inzira ni igisobanuro buri aho rero niho bagomba gukosora abantu tugomba kubikosora nkuko Amiri yabivuze nabikunze cyane iteka ngenerwa kuko iteka ngenerwa si ngewe peke yangu ngewe ubwanjye nyine ngewe ku bwanjye cyangwa ku giti cyanjye no ngewe umuntu uwo ari we wese icyo tuba tugisangiye noneho bikaturinda iki rero iyo uko umuntu yica ntange agafata intwaro akavuga ngo aje gutera u Rwanda wica abantu mu nyungu ugira gute ngo ni uburenganzira bwawe ubwo ni uburenganzira koko ariko ubwo burahanirwa ni ukuvuga ngo ni ukugoreka igisobanuro ahubwo ndi kwibaza igisobanuro cy'uburenganzira uburenganzira bisobanura iki kandi twayivuze uburenganzira ni override ni mu gifaransa mu cyongereza aho twayise override mu gifaransa yo bayita passe droit passe droit ni ukuvuga ngo gucurandirwa rw'inzira gucurandirwa rw'iteka ugenerwa waguye mu mukoki wakoze impanuka wisha abantu wonesheje wakoze ibintu byose ariko tukabura kubona izo ngero kuri banki abantu baraza ubu n'ubu bashyizeho inimero n'abantu bo guhagarara ukabona umuntu araje aratanyije aciye ku bantu bahagaze ku murongo baretse mu gusetsa bambaye udupfukamunwa wakaza akatanya atambaye agapfukamunwa agaca ku murongo kuko yumva ngo we ibintu byose byumvikanwa ntabwo bimureba icyo kintu nicyo cyitwa cyangwa no kwa muganga ukabona abantu bose bararembye abantu barariha umuntu yagiye yimuka agiye kugera hariya ukabona abandi bazanye abarwayi batanarembye ariko bazanye na muganga n'umuganga akabigiramo uruhare akaza akabafungurira akaba baramutsa amakuru murimo muniha ni uburenganzira buragatsindwa n'Imana dukwiye gukosora iriya mvugo urumva ngize neza kukibaza kuko ntabwo abanyapolitike bashobora kubana n'abapolitisiye badakemuye icyo kintu mu by'ukuri gukemura iyo mvugo y'uburenganzira niyo yambura umunyapolitike ubwandu mu myumvire ikamuhindura niyo yambura umupolitisiye mbabarire ubwandu kuko areba amatora ye abantu niba natanze amafaranga yo kugira ngo niba nagize gute ngo agomba kugaruka niyo usanga nyine abantu bashora abandi mu ntambara ngo kugira ngo bagaruze amafaranga bagiye batanga bakica abana uwo aba ari abapolitisiye rero ikintu kibakosora ni uko abantu bumvikana kuri iyo mvugo bakayikosora barangiza bagaha agaciro ikosorwa ryayo hangiza kugira ngo bave ku politicien babe abanyapolitike ntabwo demokarasi yaba wenda ari isobanura neza ubwo burenganzira abanyapolitike baba bafite bavuze haruguru akazi k'abapolitisiye kuko abanyapolitike bo babona umusobanuro nukubanza kureba nyine ababivuga bariko birasekeje ni ukureba ababa babivuga bakavangamo demokarasi n'abantu badafite ikintu na kimwe basobanukiwe mu bya politike bibwira ko kuba umunyapolitike ari kuruka amagambo reka nkoresheje iyo mvugo nkana kugira ngo byumvikane kandi nisegure uhore muri ayo
wibwire ko ibyo ngibyo biguha agaciro urandukira kandi ubundi agaciro nta kamaro kugira ngo ugire agaciro ni uko ugomba kubanza kugira icyo umara ntabwo ari uko ubanza kugira icyo uvuga abanyarwanda baravuga ngo ngarutse kuri kwa kuri twaze tuganiraho n'ibingibi twaze kugira agaciro ugomba kubanza kugira icyo umara agaciro kagirwa n'akamaro k'ibikorwa byawe ariko abanyarwanda tukavuga neza dutuje ngo kora ndore iruta vuga numve kora ndore iruta vuga numve irimo ibisobanuro bibiri icya mbere ibyo ukora ibyo uvuga ntacyo bimaze kuko ntawe bifite icyo bimariye ntawe bivura inzara ntawe bivura inyota ntawe bikingira izuba ntawe bigeza ku kazi ntawe bishakira umurimo ntawe bigurira umuti ntawe bishyura mitiweli ibyo uvuga nta na kimwe muri ibyo ngibyo twita ko wagize icyo umara amagambo akora babyibashyaho rero njyamo n'abantu bakuru b'abasaza kera nubahaga mwumve neza icyo mvuze abantu bakuru b'abasaza kera nubahaga nkabona batinyutse kuvugira mu magambo ku televiziyo bwandagaye hahose kuri interineti wasubira inyuma bareba ikintu bamaze cyangwa bashobora kumara ukakibura none ukibaza niba mu muco w'ikinyarwanda ugutinda muri bene iyo migenzereze ariyo yabambuye imyumvire isobanura ko agaciro gashingiye ku kamaro reka mubwire iyo numvise twagira mu ngavuga Faustin ni umuvandimwe ni inshuti niba ayo magambo afite icyo asobanura ariko birantangaza kubona umuntu atinyuka kumara imyaka 26 adasiba kuri televiziyo cyangwa kuri radiyo zo kuri interineti nta na rimwe aravuga ati ngewe nafashije umwana muri ishuri nohereje umwana mitiweli nishyura ibitaro umugore utwite na rimwe amagambo wenda yarabikoze nuko atabivuga ngewe ninjye ubikubwira abantu nabwo ni umuvandimwe cyangwa turaziranye cyane reka njye hafi ntiwese kubona muri iyi minsi ishize Tito Rutaremara ntugira ngo ubungubu ibyo mvuga simbizi ariko ndakubwira ko nakomeretse mbonye Tito Rutaremara asoma umukobwa kuri televiziyo ari umukuru w'inararibonye mbonye Tito Rutaremara avuga kuri televiziyo ngo akwiye ibiganiro nk'ibyo mu Rugwiro muri 1995 muri iki gihe tugezemo mbonye Tito Rutaremara asabana na ba munyamakuru wigize intyoza ntabwo ibyo bintu dushobora kwicara ngo tubirenzeho tuterekanye ubukunguzi bwabyo demokarasi ihagararira ku kintu kimwe gusa kwemera ko abaturage ko bemera guhagararirwa mu nzego z'ubuyobozi c'est tout kandi ko guhagararirwa kugashyirwaho biciye mu nzira y'amatora nta kindi n'ibyo bintu bibiri naho kwishyira ukizana ukavuga ibyo ngibyo ni gusonga repubulika ni ugusonga ni ukwica repubulika abantu bavanga repubulika na demokarasi ariko baravuze kuri demokarasi ya mbere reka bariyo mperaho aho mise nibaza urabidutandukanyiriza repubulika na demokarasi ndabitandukanya ariko ndagira ngo mbanze mvuge ibintu twese twihaye nturako mvuze ubu hari uwabaza ati sedu yaravuga ubundi amaze iki wankurikira ariko njyaho nkuye nshobora gutumira
akwereka icyo maze. Nshaka kukumvisha ko n'ubyo ndimo nkora bishaka kuba bifite akamaro kanini cyane kurusha amagambo yo gusaranganya abantu birirwa barwanira. Ariko nanone nshobora no kuba nta n'icyo maze, ariko icyo gihe ngiye muri nge narabisobanuye gutya, sinzategereza agaciro, kugira agaciro. Nshobora kuvuga ibyo nshaka, ariko sinzagira uwo mbeba ko atampaye agaciro, kuko ntacyo namaze. N'abandi ndifuza ko babyitwaramo bato. Twagiramungu Faustin yageze aho yifatanya na Rusesabagina. Koko niba Twagiramungu nyuma urumva bidateye isoni? Hari ibintu twaganiriye byinshi bikomeye. Ubu ngubu noneho uracyashyigikiye Rusesabagina? Ndakubaza niba numva niba ndeba mfite ubwoba. Nta kintu kibi nk'amahugu akorwa n'umusaza, nta kintu kibi nk'amahugu akorwa n'umuganga. Nabonye titavuga inshuro 3 ibintu biteye ubwoba, ibintu yasobanuye binyuranye n'ibyo yasobanuye mbere igihe cyabyo. Iki kimwe gikomojeho ngo ni uburenganzira bwe bwo gushimira akana k'agakobwa kamukunze. Ejo hari aho tutazarenga dukurikirana abantu bahohotera abantu. Ndabivuze, ndabimubwiye niba nyumva, ni igihe cyo kubivuga. Ntabwo nemeranya nawe. No. Yabaye yari imfura agomba kubisabira imbabazi, akavuga ko yacitswe. Iyo urebye iyo shusho uzarebe uko umwana w'umukobwa yitwara. Arasuhererwa nk'uzi icyo bamukoreye, arikanga agasuhererwa akifata mu maso. Ntabwo umwana mutabira yabikora. Uriya yazi ibyo ari byo. Uraseka bukomeye. Sawa, icyo kintu rero, ibyo bintu rero byo kwitwaza uburenganzira ngo bibe ibendera rya demokarasi, ntabwo ari cyo. Icyo kimwe Faustin ni byinshi namugaye, ariko mbimugaye nabamugarurira nabashaka kumuha agaciro ntacyo yamaze. Ariko ndagaruka kuri Tito kuko nge byanteye impungenge, ubu ndimo ndatabaza kandi ndakomeje. Turi mu kiganiro cy'ukuri, ntabwo turi mu kiganiro cy'ibiri byo. Tito yaricaye iri kumwe n'umunyamakuru Mugabe kuri Real Talk, umunyamakuru witwa Gatanazi. Bumvikana yuko hakwiriye ibiganiro bimeze nk'ibyo muri 95 byo mu Rugwiro, tutari tuzi iyo tuva n'iyo tujya n'ibikomere n'intumbi. Ubu ngubu nta mushima muhari. Arabitinyuka avuga gutya ngo byari bikwiye kujya nibura buri myaka 4. Amano ari mu nzira. Njye nkeka ko Ribe yagomba kumutumiza ikamuhamagara ikamubaza ibyo arimo, kuko bivuzwe nawe ntawe ushaka kumenya abato babikurikira. Ni ibintu bikomeye cyane. Ntabwo dufite uburenganzira na gato bw'icyo ari cyo cyose. Tugira iteka nkenerwa ahasigaye tukagengwa n'amategeko, kandi akagira agaciro ku bantu bose ku buryo bungana. Yaza ko rundo bivuze ubu ngubu ntabwo aba asubira kuri televiziyo asobanura ukuntu yahamagawe. Igihe batatumenyesha ko yahamagawe akabazwa, njye nzagumana impungenge. Icya gatatu rero, ninde rwose kuri uwo musaza Tito Rutaremara yambabariye koko agasaza neza atanduranije. Aratinyuka akicarana na Mugabe na Gatanazi, bakavuga ngo igikwiye ngo ni démocratie consensuelle. Ce n'est pas de la démocratie. Démocratie ntigira adjectif, s'il vous plaît. Ntabwo mu gitabo cy'umucyaro ntarya adjectif. Adjectif ni imperekeza zina, insobanura zina. Okay. Démocratie ntigira insobanura zina. Démocratie ni uburyo bwo kuyobora repubulika bushingiye kwemera guhagararirwa mu buyobozi nabo mwitoreye. C'est tout.
ubwo demokarasi consensuelle ni iki mu kinyarwanda? Demokarasi consensuelle ngo ni demokarasi yumvikanweho. Demokarasi consensuelle ni concept yinjijwe n'abari bita ba opposa. Harimo FDLR, harimo ishyaka rya Ndahimana Joseph yitabye Imana ubu, ariko FDLR yayobowana mu Rwanashyaka, mu Rwanashyaka ya mu Rwanashyaka, mu Rwanashyaka. Iyo community yayisinyaho FDLR, uramurikira n'irindi shyaka rimwe ntibuka izina, ariko kuri Google wagenda ukabishaka wabibona. Ngewe dufite akanya na leta bikwereka rwose, usambwe biguhe kugira ngo umenye ibyo tubamo. Ubu ngubu tutarashaka kutwigisha gufata umurage wa FDLR. No, ntabwo bishoboka ibyo bintu, ntabwo bishoboka. Aho yicanye na Mugabe ntabwo tuzahagaze. No, abanyarwanda twitware nk'impumyi, ejo bizatwitura hejuru. Abakuru muri mwebwe batagize icyo babivugaho, ndabivuze, ndabyamaganye, ubyumva byumve. Ndabizi iyo nkomye gato begura amacumu, ariko nyiricyubahiro Kagame yaravuze ati ariko kuki mutabivuga? Ni ukugira ngo murame. Hanyuma se iryo riri mu magambo menshi meza kandi magufi akwiye kuba umurage. Hanyuma se ubu turicara avuge azane demokarasi consensuelle ari concept ya FDLR. Mu kinyarwanda gisanzwe bavuga gusaranganya. Ubu turacyari mu gihe cyo gusaranganya, ariko ndabyumva rero ho gato ko ni imyumvire ishaje nka ba nyirayo. Urumva icyo mbabwiye? Generation yanyu turi mu kuri, generation yacu ntabwo bigeze bahugurwa ngo bamenye itandukaniro hagati ya repubulika n'uburyo bwo kuyobora repubulika bugera ku 10. Repubulika bayigize ikintu cyitwa ngo ni insimburabwami, ariko nta muntu n'umwe uzabura gusubiza ngo gusobanurira impamvu ubuyobozi bwa Rudahigwa butegetse repubulika. Muzi impamvu? Nuko bwari ubwami. No, ubwami bwari bwaravuyeho. Musinga bari bamuciye imoba. 31 bari bavanyeho ubwiru. Niki cyari gisigaye cy'ubwami? Karinga. Ntayo yari hari. Karinga yagiye hehe? 1896. Yahiriye mu nzu kwa Rutarindwa. Hasigaye iki cy'ubwami? Hasigaye ikibwami. Mu 1930 hari hasigaye iki cy'ubwami? Reka me press 1931 hari hasigaye iki cy'ubwami. Niba bose bigira abahanga mu bya politike no kugira bakita repubulika ko ari insimburabwami, kuki ingoma ya Rudahigwa itiswe repubulika ko ari yasimbuye ubwami kumugaragara? Ufata umuntu mukuru nka Twagiramungu Faustin wari ko namwumva ho gato, kuko nyuma ya Rudahigwa haje Kayibanda. None se Kayibanda niba yarasimbuye ubwami ikitwa repubulika tutabipfuye, abantu batumva gute kuvuga ngo deuxième repubulika ya Habyarimana? None se narasimbuye ubwami? Amujye mumbwira mwamfura ngo dose ko repubulika atari insimburabwami. Repubulika ni iki? Turabigeraho mu kanya, ariko nagira ngo mbanze nsabe Tito azasaba abanyarwanda imbabazi bashaka amahoro kutuzanira umurage wa FDLR. Yego ndabizi ngo ni ikidakorwa ngo muri FPR ngo no. Kayumba yarayirimo, Dasingo yarayirimo, ndabivuga, Gahima yarayirimo. Sabo kandi gusa n'ubu nahangaha harabo afandi pisa ajya avuga ati namwe mu kiturimo tukubarahari bataye imyumvire, imiyoborere, impamvu yatumye abantu baterura imbunda. Ubu ngubu abantu barashaka kurwanira imyanya y'ibyubahiro,
barashaka kugira impamvu zituma dusubira mu manzaganya kugira ngo nyine ngo basahurire mu nduru, barabonye irengero ry'induru cyangwa ububyimbe bw'induru icyo butubyarira. Noneho bumbabarire, ni ibintu bikomeye ibi ngibi, mushatse ntimwazabihitisha. Ariko mubaye imfura niba koko iki kiganiro ari ukuri, ndabasabye mwafura, ndatabaza kuko ubu ngubu dusanze Tito nawe yararenze akarwa, ko atangiye gukururana na Mugabe akifatanya na Gatanazi, bakashaka kutugarura umurage wa FDLR, bukaca Gatanazi abuzukuru bambaye umutwe bamugira igitangaza cy'umunyamakuru mu Rwanda. Ibyo bintu nicare ndebe nceceke ngemwe na Nyiramacumu, narabibonye nk'ibyo biza tubireba tukabyita umuyaga. No ndababwiye iki ngiki ni inyishyu y'icyizere mwangiriye, kuko iradiyo yanyu na televiziyo yanyu n'ibigomba kuba kwitwa ikiganiro kigomba kwitwa ukuri. Muhere kuri ubu hazagira umyomoza kuri ibyo uvuze, muhere kuri ibi muzaratumire banyomoze, cyangwa muhere kuri ibi muzaratumire tubivugane. Gatanazi, Tito na Mugabe. Ngo nabonye ikiganiro cya Gatanazi kuri Africa 24 mu Gifaransa. Urajya gukora utanga ikiganiro muri Afrika mu Gifaransa, ibiganiro byawe mu Rwanda utanga mu Kinyarwanda, urabwira ndetse ntabwo turi abana. Niba hari n'abana babarimwo mwebwe, nimukanguke nimuhumuke, ejo bataza bateranya n'abayobozi bacu, kandi nta garuriro bifite. Bwaca nkabona kuri za Facebook, nkabona heye, nkabona ikivuga ngo umunyamakuru w'umwaka. Pardon? Gatanazi ntabwo bijya biterwa nuko wenda atumira abanyapolitike. Abanyapolitike bahe ko sora twabivuganyeho abapolitiki. Okay. Gutumira Ingabire no gutuma umunyapolitike se, gutumira Karasira, gutuma umunyapolitike, please. Gutumira Mugabe no gutuma umunyapolitike. Mugabe reka ngere kuri rya jambo ryitwa ubwisanzure. Urigeze gute? Aho wumvise nakubwira cyangwa nakurambiye? Nahumvise. Oya, nahumvise. Ndimo kuvuga ko we ashobora kuba avuga ko wenda ari ubwisanzure bw'itangazamakuru. Nabonye nibyo bavuga. Akanavuga yuko mu cyo kiganiro nabonye cyo kuri France, cyo kuri Africa 24. Mugeni nabivuga niba ndeba yakosheje gushyiraho ishusho zimeze kuriya. Azambwire mutwererere agure kamera, ngewe nzamutwara agure kamera niba koko dushaka gukorera ubwisanzure bw'itangazamakuru. Ariko akavuga ngo baramubwiye ngo ni igitangaza, ngo baramubwiye ngo ira oze, ngo niwe wenyine watinyutse. Ngo nawe yatinyutse iki? No, yatinyutse iki? Waruze ngo ubwisanzure rero bw'itangazamakuru. Muri ayo magambo rero ukarabira, nagira ngo ngiye Kenya kubwiraho kugira ngo ugenda wumve attitude yanjye. Nako ngira Kenya babwiraho mvuze nye kubwo ko rero ubajije ikibazo. N'ukuri sinjya numva impamvu iyo nkuru abahanga mu by'indimi ntigira ubwinshi. Impamvu baba ngo itangazamakuru ntibavuge itangazankuru. Nanone ndabyibaza. Itangazamakuru ubutangaje ibihuha. Ibyo nabisobanuriwe n'umuntu washinze ikinyamakuru cyitwa Imvaho, yari umuhanzi w'umuhanga. Inkuru y'Imvaho, warumva bavuga amakuru y'Imvaho, abantu bajye bashyira mu gaciro. Aho ngo nagira ngo naho muzafatanye muhakosore, ariko muragangara kuko ari mwe mwabyize. Ariko hari mutangaza nkuru, mushanya nkuru, mwandika nkuru,
n'ibindi ubwisanzure rero ukiraho ntabwo amakuru agira ubwinshi ubwo ni umunyamakuru ntabwo bibaho uwise umunyamakuru aba ari umunyabihuha ni ijambo ry'ikinyabupfura rivuga ubwinshi bivuga ruhurura y'amagambo amakuru ntabwo bibaho no buriya rero iyo bashyizemo amakuru ubundi ni ukwisegura uvuga yuko ibyo bintu bidafite imvano bidafite susa ntabwo kuko inkuru idafite aho iva babyica nkana si ukubyica nkana ni akamenyero n'ingeso iyo gufata ibintu byoroshye ukabikoresha uko bishaka ubu rero dushaka kugaruka reka mbabwire ntamfurana umuti w'ibibazo u Rwanda rwose aho tugeze ubu Nyirakiyobora Kagame yakoze ibintu bidashoboka bisa n'ibitangaza 15 twemera singiye kubivuga mwe batavuga ngo ndamwamamaza igihe cyo kwamamaza ntikiragera ariko ni umusingi utuma noneho dutangira gukosora tukagaruka ku Kinyarwanda ku rurimi rwacu tukagaruka no ku muco wacu cyane cyane ko twabonye yuko aho COVID-19 iziye ibindi byose bifite agaciro byose nicyo ngiye nkeka ko n'abakora politiki bagomba kugirana muri icyo cyerekezo kuko nta kindi cyadushoboje mu mbabarire gukumira COVID-19 uretse umuco rero harimo ibintu bitatu bikomeye cyane twe nge nemera kubaha bikorohereza abashinzwe umutekano nabo kutworohereza ntabwo ubutazi nk'uko handi tubibona kuko azi ko abanyarwanda iyo umubwiye ikintu ukakimusobanurira aracyubahiriza icya kabiri umuco wo kubanza hari imvugo muri ntuza yo kurwanya COVID-19 bavuga ngo bitanturukaho ntabaringe ni igitangaza umuntu wayikoze ni umuco w'ikinyarwanda ni wa gatatu rero wo kubaka mu muco w'ikinyarwanda bavuga ko isuku igira isoko ariko isuku nanone igira gute niyo soko y'ubuzima nayo ibisoko nayo ihinduka isoko y'ubuzima igira isoko ariko ikaba isoko y'ubuzima ibyo rero ntabwo bigeze bayigisha mu ishuri ngo abantu tubitindeho tugire gute abantu ndetse hari ikintu nagiye kuvuga kigarurira kure nk'uko mubibonye abantu umuntu akava ku kazi akirwa mu ntoki ukamusanga mu kabari arakurura inyama n'intoki atakarabye ukamubona umubyeyi yahereje umwana isahani atamukarabije ibyo bintu wagira ngo tutubesheho n'amaji ariko kera habagaho ibintu hariya ijambo bita ibyangombwa uzi ahantu byaturutse igihe abakoroni nabaga njye namukiye hano mu mujyi wa Kigali uwo bitaga Muhashyi yari traffic police yafataga imodoka zidafite ibyangombwa assurance n'ibindi ariko agafata n'abantu bagenda ku maguru badafite ibyangombwa by'isuku ari byo igikwasi kwandura amavunja urwembe gukata inzara urushinge gushona igipesu cyacitse igipesu cya reserve urudodo rwo gushona n'iparati iparati hari bwo niki icyemezo cy'umusoro icyemezo cy'umusoro ubwo ibyo byose akaba agomba kubigendana abantu barabigendanaga ariko hakavamo ishimwe uko babafashe nuko babasuye mu mago bakajya babashimwe ryo gutera intera uba mu bunyamaswa ujya mu buntu kubera isuku hari imiryango yari yarabyihariye ndabyibuka rwose hari umuryango umwe w'inyamirambo kwa Rugema babonaga ibihembo buri gihe cyo kurya hakaba n'undi muryango ku Muhima kwa Kayonga babaga bambira abo bantu bari barananiye rwose imiryango yabo yari ntangarugero mu isuku bikamenyekana bagatanga n'imidari y'ishimwe abantu bakazamuka mu ntera bakaba mu byo bita uri mu iterambere
ryo gusimuka ryo kuva mu bunyamaswa uzamuka ujya mu busirimu. mwanyemera tukagaruka kuri kiriya kintu cy'ubwisanzure bw'itangazamakuru. ku bwisanzure bw'itangazamakuru rero ubwisanzure ni nk'abari tumvikana rero ubwisanzure ubundi bivuga iki? ni igitekerezo kiguha ubushake, ubwo bushake bukaguha ububasha, ubwo bubasha bukaba bwo kukurinda imbogamizi iyo ari yo yose yatuma udasoza igikorwa watangiye kandi wifuza ko kikuranga kikugiraho. ubwo nk'umunyamakuru hagati aho we ku ruhande rwe ubwisanzure kuri niba umunyamakuru kuko reka ngaruke kuri umunyankuru, niba umunyankuru yego reka muranyemera ngaruke kuri Gatanazi ni umunyamakuru mugenzi wanjye. ubu nahangaha ndi ubwo ndimo kugira ngo nshimangire ko ngewe hano ndi umunyamakuru. ubwo ndamutse ngutumiye nkatumira wenda na Twagiramungu cyangwa se na Kanaka bitewe n'ikintu runaka ngira ngo tuganireho dusobanurira abantu. ubwo ngewe ku ruhande rwanjye nk'umunyamakuru uburenganzira bwanjye burahera he buragarukira hehe cyangwa se uburenganzira bwanjye buraba buhagaze gute muri icyo kiganiro? ntavunitse pardon ubwisanzure nari mvuze uburenganzira ariko ntabwo bakosheje cyane kuko birajyana. kuko basobanura ubwisanzure bakabusobanuza uburenganzira. yego twumvikanye ntawe ufite uburenganzira kirazira uburenganzira buba wakosheje deje wowe ubwawe. niba ubyize ko warenze inzira tayari ahasigaye no kureba aho wakosheje ariko wakosheje. yego iyo uburenganzira ntibushobora kuba igisobanuro cy'ubwisanzure. tegereza rero wumve ubwisanzure rero iryo jambo bwaryo ritwikiriye imbogamizi. ubwisanzure ntabwo nshaka kuvuga ngo ndashaka kwisanzura ngo numva naniwe kwicara. ni ukuvuga ko mbangamiwe no kwicara. niba nshaka guhagarara ni uko mbangamiwe no kwicara. ngo ndumva ngo nabuze aho nshyira amaboko. donc ndabangamiwe, hari imbogamizi. mu bwisanzure iyo nshaka kwisanzura mba nkiranuka n'imbogamizi. gukiranuka n'imbogamizi ni ukugira igitekerezo. wanyemerera nkongeraho nkavuga la liberté d'expression. si byo bitangazamakuru se? yego kuko aho ngori kuvuga ko ubwisanzure bisaba ko umuntu aba yabangamiwe, ariko nituza kuri ya liberté d'expression sinzi ko ubwo kubangamirwa birabanza kuko muri liberté d'expression nubwo nakoresha amagambo y'igifaransa kubera kutakimenya bihagije, cyangwa nkoresha icyongereza kubera kutakimenya bihagije, cyangwa igiswahili kubera kutakimenya bihagije, ariko ntushobora kuvuga liberté d'expression cyangwa ntushobora kuvuga ubwisanzure bw'itangazamakuru utaniga mu ijambo nibura inshuro 2, 3, 4, 5 haba habanje kubaho kunigana ijambo. kuri wa muntu cyangwa wenda kuba mubanjirije oya kuri wa muntu aho ushyiriye ubwo bwisanzure, aho ushyiriye aho uvugiye iryo jambo rya liberté. aho uvugiye liberté nuko nta liberté hari. iyo yivuze nuko ntayihari. aho ngaho kuri icyo gisobanuro ndabyumva, ariko tugaruke kuri rwa rugero natanze. ngende hano ndi umunyamakuru ngiye kuvuga kuri suje runaka. hari icyo twita kubalansinga inkuru kugira ngo inkuru ibe imeze gutya. tuvuge niba ngiye kuvuga ko Amiri wenda urugero wenda rushobora kubisobanura neza. ndashaka kuvuga ko Amiri yahohotewe. yego wenda ntituvuge ngo ni kana ko bamuhoteye, dufate okay Amiri yahohotewe na Honorable Mbanda. yego
ni amakuru numvise cyangwa vuba reka mbyita amakuru kuko muri sanse muri kubivugamo nushaka kubyita inkuru wumvise oya biracyari amakuru ndabyumvise none ndashaka kugira ngo bikoremo inkuru yego Amiri yahohotewe na Honorable Mbanda njyewe umunyamakuru ntabwo naganiriza Amiri gusa kuko nshobora kuganiriza Amiri we akambwira no kuvuga ngo nambwira uruhande rwe ushobora gusanga rubogamye iri jambo kubogama ndaritsindagira kugira ngo ya makuru avemo inkuru nuko bigomba kumera gutya ibiki bimera gutya no kuvuga ngo ndaganira na Amiri nge no kubaza Mbanda Honorable Mbanda ese byagenze gute ibyo Amiri ari kuvuga kuko nibyo ubwo ndahita ngaruka nyine kuri wa munyamakuru mu mbabare ndi kumugarukaho cyane kubera ko hariya ari mu mwanya w'umunyamakuru ndabyemera nanjye n'umwanya ndimo ahangaha niba natuye nkamuvuga yego ntabwo ari ntacyo mfa nawe kabiri ndamwemera ko hari byiza n'abakora ariko tugakabye yego none nanjye nicyo ndi kuvuga ese ubu wenda uwo mwuga ari gukora w'itangazamakuru kugira ngo ahuze Amiri na Honorable Mbanda birahagarara gute biragarukira he nabyumvise uravuga ko ari netre kugira ngo abe netre cyangwa se kuba ari netre kuko iryo jambo netre hari nubwo turyumva nabi cyangwa se tukarikoresha nabi cyangwa se ugasanga ubuze naho uhagarara sinzi wenda nawe kubyumva donc ubwo hagati aho niba ngiye gukora iyi nkuru kuri Amiri wahohotewe na Honorable ndahagarara hehe harahari rwose kandi wahasimbutse nkana kugira ngo ufashe ndi kugira ngo nsobanure nabyumvise kandi nanjye biranabishima kuko birakiranura n'ibindi byose kuko turi mu kuri nari natangiye gusobanura ubwisanzure icyo ari cyo yego urero uri umunyamakuru uri umunyankuru cyangwa tubita umunyamakuru yaba inkuru yego ugiye gutara amakuru numvise amakuru ngiye kuyatara murimo inkuru wumvise urayataye hari ibintu bibiri buri wese agomba kuzirikana icya mbere akamaro kawe muri icyo gikorwa yego kuko ugomba kumva niba ugiye kugikora utavunda ngo ukore ibyo ribi yagomba gukora nkurikira neza yego wowe icyo ugiye gukora gitandukanye n'icyo n'umurimo wa ribi utatanze nkuru kuri ribi uti nukurikirana ukaba ugiye kubyikorera ugamije kuba ki hari ya nkuru mwihangane nari ngiye gukoresha turi kuganira hariho ubwoko bw'inkuru bwitwa investigation aho ngaho hari aho bisa nk'ibijya guhura na ntuze na ribi tuba twicaye gutya ngo n'ikiganiro hagati ngiye mu bwiherero ngo ngore kimabwire nari mpubwe ngo ni ukwisanzura no abadukurikiye bahita bampa zeru pointe zimwe ibya zeru kuko iri deep ikomeye cyane izinze kabisa ifunze neza urumva ngabo donc ikintu kibanza mu bwisanzure ni ukwirinda imbogamizi ugomba kubanza kumenya izo arizo imbogamizi ukazimenya warangiza cya kabiri ugakora ibishoboka byose kugira ngo uzirinde niko kwisanzura iyo wamenye imbogamizi ukazirinda aho rero ubundi ukisanzura ntawe ushobora kukuzitira tugarutse ku rugero wavuze rwa Gatanazi atumiye Ingabire ubu ni umunyapolitiki uvuga atumiye Ingabire nibyo mubwira nuko Ingabire aje kuvuga ko nta demokarasi iri mu Rwanda ariko nta muntu kuva muri 1959 ujya agarura repubulika na Kayibanda na Habyarimana n'abandi nawe ugaronga bya repubulika niho nashaka kwinjira
demokarasi ushobora kuyisimbuza ikindi icyo ari cyo cyose, ubuyobozi ubwo ari bwo bwose bwa repubulika iyo abaturage babyumvikanyeho nta gahato. none se muri Suède nta demokarasi yabo, muri Finlande nta demokarasi yabo, mu Bwongereza nta demokarasi yabo, muri Australia nta demokarasi yabo, muri Canada wahumbiza mubwira twe twagihagamyeho tuyigira ikintu cy'Imana. Demokarasi se bivuze iki n'iki? Ni ukwemera mwese hamwe ko inzego z'ubuyobozi zigirwamo n'abantu babahagarariye kandi mwitoreye. Naho bigarukira. Abantu bavanga demokarasi na droit de l'homme. Droit de l'homme zibazwa repubulika, ntabwo zibazwa demokarasi. Aho rero aho abantu bataratandukana ngo batere intambwe. Ubu nabuze abantu twafatanya ngo dukore ishyaka risobanura repubulika, kugira ngo abantu bumve ko ibyo demokarasi yitwaza byinshi bisubizwa no kwitwa repubulika. repubulika ni icyo ubwo repubulika navuze ko atari insimbura bwami. Repubulika ni ikimana ndemano cyarimwe n'abaturage kugira ngo kirinde amahoro ya buri wese aramutse abangamiwe n'abandi bose. donc kirusha ingufu abantu bose n'abakwishyiramo uko bangana kose kugira ngo bahohotere umuntu. muba mwarakiremeye mukabyemeranyaho. ubwo no mu kinyarwanda ni repubulika turaza kuhagera. Amiri yigeze twiroganira anyungura igitekerezo, anyungura kandi rero n'umutari ariko yanyunguye ko nyine kera bavugaga inganji iganje. ubwo ku gihe cy'ubwami yari inganji karinga. ubwo inganje akaba ari repubulika nyine umuntu akaba yegeranya na repubulika uyu munsi. ubu ngubu umuntu yabigeranya na repubulika kuko wumve ni amagambo ariko ahangaha ndiyegesera kuko ninjiye muri politiki ninjiye muri politiki isobanura amagambo. nshaka ko dufatanya n'abandi kugira ngo tubyumvikaneho. natwe turirimba intsinzi, tugomba kubitandukanya rero tugatera intambwe tuve muri 2020. ubu noneho tugomba kuva mu ntsinzi tukajya mu nganje. gutsinda muzabaze mwebwe mufite professionalisme, mumenye n'abandi cyabitekerezaho aho birutanira gutsinda no kuganza. ariko wareba ko n'ibyo bazungu baremye ngo za repubulika usanga abanyarwanda kuko baremye ngo za repubulika ziba zishingiye ku muryango, kandi mu muryango habagaho umuganje. umugabo ntiyitwaga umugabo, yitwaga umuganje, cyangwa se umuganje n'umugabo udasanzwe. sawa, bikagenda bizamuka. duhereye aho hasi rero kuri iryo jambo ryo kuganza, repubulika twayiha izina rindi ry'ikinyarwanda. ariko kugira ngo turihe izina rindi ry'ikinyarwanda nuko twumvikana icyo birimo. unyihanganire iyo ngeze muri ibi ngibi nsa n'urondogora kuko ni ibintu nitegereje imyaka hafi 20 irenga. repubulika ni ahantu abantu bemeranyije mbere na mbere ko bakeneye amahoro kimwe, noneho bakumvikana ko bagomba gushyiraho kugira icyo bigomwa kugira ngo bareme icyo kimana kirinde amahoro ya buri wese kuri buri wese. barangiza bakemeranya ko icyo kintu baremye cy'ikimana ntacyo kibagomba, bo bakigomba byose ariko icyo ntacyo kibagomba. bagize icyo kibagomba cyazabera icyo kireba abashaka guhungabanya amahoro y'abandi. ubwo repubulika na leta biratandukana gute? ni leta ni mu ndimi zitandukanye. na stato mu gitaliyani. urumva wumvise aho bitandukanye rero na guverinoma. guverinoma ni abantu batowe bahagarariye abandi, cyangwa bitandukanye n'ubwami. ni umuntu umwe bashyizeho ngo biyemereye ko abayobora. kuko abantu mbere yo gushyiraho ubuyobozi bagomba kubanza kumvikana ko ari bamwe, bagomba kubanza kugira ubumwe. ubu twavuga ko ubumwe bwafashe ubumwe bw'abanyarwanda. ubu bwarafashe
tugifite abatera muri Nyungwe babuza abantu gusinzira. Igihe rero tuzaba twarangije twemeye ko turi umwe, icyo gihe repubulika izaba yashinze imizi, izaba yafashe. Kugira ngo rero ishinge imizi hari inzira 10 icamo. Iya mbere hagomba kuba habaye akarengane, abantu babujijwe amahoro gakabije, hagakurikirwa n'intambara kugira ngo irangize ako karengane, hagakurikirwa n'intsinzi, nta byo kusaranganya, nta byo kumvikana, intsinzi kugira ngo umwe ayoboke, amahoro, intambara, intsinzi, noneho igakurikirwa no kwemera kwiyaka ibyo ufite byose kugira ngo icyo kintu kibeho kibarindira amahoro. Bayita imbere yacu hari icyo bita ubushake rusange, mwese mwemera ko muri bamwe kugira ngo kandi mushaka amahoro kimwe. None hagakurikiraho icyitwa umusanzu usimbura bugabo. Njyewe sinshaka kwiproteja, sinshaka kwirinda ku bantu bandusha umubare cyangwa bangambaniye, so ndashaka mfatanyije namwe n'abandi twiyake ibyo dufite byose, nibiba ngombwa tureme ikintu kiturindira umutekano. Icyakandi icyo kintu tumaze kukirindira umutekano, tukemerera kubera ko kidushira gitsure, tukemerera icyo bita igihango. Ubundi bavuga igihango cyo kwigura, ariko twebwe tubihinduza igihango cyo kwitwararika. Buri ukitwararika kuri polisi, buri gihe ukitwararika ku ngabo, buri gihe ukitwararika ku mabwiriza y'inzego. Hanyuma nyuma yaho kikagira, ubwo tugeze muri 7 cyangwa 6, kikagira isezerano ryo kwitanga utizigamye. Buri wese akaba azi ko ari isezerano nakenerwa azahaguruka n'imizi n'imihamiko. Hanyuma gukurikirwa rero n'amahame y'ubutabera, ntabareshya, icyo ushyirusha abandi kibazanira inyungu imbere yawe. Hanyuma bigasozwa n'umwihariko w'ibihano bikomeye cya kintu kigira. Ibyo 10 bikomatanyije, uba ufite sitati, uba ufite repubulika. Ese ubwo cyo ntikigira uburenganzira twavuga ko dufite afite cyo nyine aho ngaho tuba dukoze intuza, tuba dukoze guhunga amagambo uko ateye ngo umwihariko w'ibihano. Ubundi mu Gifaransa no mu zindi ndimi babyita ko cyo kigira monopole de la violence. Monopole de la violence. Yes. Ubwo no kuvuga ko yemerewe kuba yakora kuboha, kumugaza no kwica. Leta yonyine ni ibyemerewe. Aha, buze gukita mu bitu by'ubu. Icyo kintu gishya kibyemerewe. Iyo ubwo n'uburenganzira kuko ubundi ushize mu gaciro ntawemerewe kwicundi, ntawemerewe kujya gute. Ariko ubangamiye amahoro y'abandi, rimwe ukabangamira umutekano n'amahoro, kabiri gifite kugufata kikakuboha, kikakumugaza, cyangwa bikaba biri mu mategeko. kiregwa he? Ntawe kiregwa, ntacyo kikugomba. Kabeho wafura data we Clement wiki ntacyo kikugomba, niwo ukigomba byose kugira ngo ugire amahoro n'abandi bagira amahoro, n'abandi bayagire. Icyo kintu rero nicyo ngubu dushaka ko tugarura. Abantu bataka ngo demokarasi ntibarebe aho repubulika igeze. Ubwo rero zabaye imbere zagiye ziferinga, zagiye zitsindwa kuko zabaga iz'abantu bamwe. Donc ikajya munsi y'igihugu. Iba ari igihugu, niyo gihugu urebye. icyo gihe ushobora ko izabanje zakoraga udutsiko. Zakoraga udutsiko. None se ko ari ikintu kirinda amahoro ya buri wese. Wavuga ngo Kayibanda ntimunyumve nabi, nambonye umutwa nawe ntanyumve nabi, n'abandi bari kumwe. Bazanye repubulika, batwikira abatutsi, bica abatutsi, babambara amasambu yabo, babambara amahoro. Hari abarenganiyemo, hari abarenganye kandi igomba guca akarengane. Ubwo icyo gihe ntabwo iba ari repubulika. No, ntibishoboka igihe atari gukorera amahoro rusange, amahoro rusange. Ni ukuvuga ngo repubulika yo kwa Kayibanda, yo kwa Mbonyumutwa yapfuye mu iterura, yapfuye idakora inshingano barishakiraga. Ndahabya njyewe nta kwirarira ko iyo Kayibanda na Mbonyumutwa batatanga ikimenyetso cyo gutangira guhohotera abantu, bakavanaho abatutsi mu myanya y'ubuyobozi, ndetse byo ngombwa Kayibanda akagiga umwami kuko gitarabishaka,
ntabwo tuba twagize jenoside bari kugenda basimburana ubishoboye n'abaturage bemera ariko babaye ibisahiranda ni ijambo mbisemo nazi kuvuga abaswa babaye ibisahiranda icyabahumye ni ukubona ibyo bagiye gufata ariko muri uko gushaka kubona ibyo bagiye gufata nicyo bahise bapfa n'abareba babafashije gufata ubutegetsi oya ataraza abarera none se ntabwo twatesheje umurongo bawutorosingiza ndekwe babica mu mpaka kubera ko nabo basabaga ibyabo none Habyarimana nyuma akaza kubunga kubambura ubutegetsi nawe aje ahera kuri Kayibanda umugore we abanyapolitike b'icyo gihe bose agira atya ntabwo yamaze akimara kubikora nubwo yabihishe gute ntabwo ashobora kubihisha ngo bitwikire bizahera kuko yambuye abantu amahoro niyo mpamvu yavuze ko azanye repubulika ya kabiri niyo mpamvu yavuze ko azanye repubulika ya kabiri iya mbere rero yayishinjije iki ko nta mahoro abaturage bafite ubwo nibyo bisobanura rimwe kabiri yanenze amahoro ko batwikiye abantu mu ndiza bisha abantu none ntabwo uzi ko yatugabiye ku kazi no mu mashuri batwirukanye akimara gufata ubutegetsi nicyo gikorwa cya mbere yakoze 73 yadusubije mu mashuri abantu bose aratanze itangazo abari muri university bafata amafaranga ya buruse babasubiza amafaranga yabo yose y'umwaka wose avuga ngo abo ngabo ni akarengane Kayibanda bakoze kandi mu by'ukuri ari we wabikoze ngewe ku ruhande rwanjye ibisobanuro muduhaye yana buriya kuri politike ntabwo mfiteho ubumenyi bwinshi cyane ari nayo mpamvu mpita nerekeza kuri Amir nk'umuntu uri muri iyi generation wenda ushobora kuba hari byinshi ndusha kuri politike ariko ndibaza ko nawe ntabwo byari byagera ku rwego nk'urwa honorable wowe ku ruhande rwawe ubu busobanuro bwa repubulika ese wabyumvaga gute bihuye n'uko wabyumvaga noneho ubwo ndimo kugendera muri generation iyi ngiyi yacu turimo uburyo unabona repubulika iriho uyu munsi urabona bihuye n'igisobanuro honorable yaduhaye ngewe nshingiye wenda kuko nari nsanzwe mbizi cyangwa se uko mfata repubulika nkanjye Amiri honorable arambabarira ariko politike yishize generation zabanjirije mbabona ari all this niko nkunda kuyita cyane kuko akenshi nk'uko honorable yabivuze wasangaga zishingiye ku dutsiko ku marangamutima ibintu byo gukurura wishyira ku nyungu z'umuntu umwe kandi uranzi sinjya nzemera noneho kuri iyi yacu rero reka bari mvuga ko niyo nzi niyo nabayemo niyo nakuzihariye ahangaha ni new school niyo mpamvu abenshi yakomojeho ni abantu bahoze mu zo hambere bananiwe guhuza izo hambere babayemo n'ingi yacu iyi ngiyi ishingiye ntabwo ishingiye mu magambo ntabwo ishingiye mu tuzu bibona ko muzehe nta kazi agira his excellence nta kazu turimo nta kuvuga ngo arakurura yishyira no biragaragara n'ibintu bigaragara imishahara ye irahagaragara ibyo akora amafaranga ahembwa arahagaragara wenda uko abayeho nuko tuyoborwa nabyo birahagaragara uburyo umuturage ahabwa n'ibyo umuturage agenerwa iteka ngenerwa ry'abaturage byose bibera ahagaragara turabibona kandi imihigo ya guverinoma ijyaho mbere y'uko itangira kandi bakarwana no kuyubahiriza kuri iyi rero repubulika yacu ni new school niko nyita ni repubulika numva ko ntazanajya na rimwe muzashize kuko nta kiriyo cyamanura nta kintu kiri muri ziriya zabanje iya mbere n'iya kabiri cyatuma amanuka njyayo ahubwo ikintu ntarinzi umenye none ahangaha ni igisobanuro cyimbitse ndagikunze honorable igisobanuro utanze ndagikunze cyane definition ya repubulika utanze irumvikana ku buryo natwe yatugirira akamaro nk'u Rwanda ruhari nonaha competition iri hejuru niyo mpamvu
abakera byabaga mu kuvuga cyane banirwa gufitingamo. Niyo mpamvu nashishikariza abakiri bato gukanguka bakumva neza gusa ikintu kimwe cyamfurapye nuko demokarasi abantu birukira nta hantu ihurira na repubulika. bivuze ngo wubatse repubulika ifite ingufu, ntekereza ko ubu nibwo nsobanukiwe ko ari byo muzehe ari kubaka. nibwo bisobanukiwe neza ko ariho muzehe ashyira imbaraga, amagambo akavugwa, yapfuye yagize ate ntabyiteho, akiyubakira gusa. ahangaha rwose jachette. abandi nkanjye bakeneye kumva ibi bintu kugira ngo bibafashe twe kurangazwa niyo demokarasi baduhuma amaso, tukareba demokarasi twese tukita kuri demokarasi. Ubwisanzure bise nabwo bitandukanye n'uko nabitekerezaga. uburenganzira bwo ni ibindi bindi sinshaka no kubitekerezaho nonaha. Ariko ikijyanye na demokarasi abantu bakiri bato nabashishikariza kukivangwa, kumva kugira ubumenyi ngo tukivangwa na repubulika tubashe gutera imbere, kuko numvise ibi ngibi ndetse numva umurongo muzehe hariho rwose. Honorable urakoze cyane. hanyuma honorable mu gusoza wenda tuzagira umwanya uhagije wo kuvuga kuri repubulika. Nabonye ari concept nini cyane. Mu gusoza iki kiganiro cy'uyu munsi wenda ndagira ngo mudufashe guhuza ibyo twaganiriye byose kugira ngo tubashe kubona wa munyarwanda twahereye kare tuvuga, wa mwenegihugu, wa munyagihugu uyu munsi arasabwa kuba yaba ahagaze ate, duhuje nyine ukuri, uburenganzira, ubwisanzure, demokarasi, kuba umupolitician cyangwa se kuba umunyapolitike. Donc umunyarwanda, u Rwanda rukeneye uyu munsi n'umunyarwanda umeze gute kugira ngo bidasobanuka neza. Yego. Icyambere ndagaruka kuri demokarasi. Naratangaye nkunda gukurikira ariya amateleviziyo ari kuri net. Naratangaye ikiganiro Gatanazi yagiranye na Ingabire n'umuntu w'umuprofeseri muri university yitwa Buchanan. Ingabire agarura demokarasi ku gufungurwa kwe no gukora ishyaka kwe we. No ni bito cyane. Sinema mu ficyo cyatse kubabwira. Akumva ko ngo noneho ngo umenya demokarasi itangiye kuza ngo kuko ngo maze amezi ane batarampamagara muri RIB. Demokarasi ubuyobozi bw'igihugu bushingiye kuba guhagararirwa ubugaruriwe ku birebana n'ikibazo cyawe cyo gufungwa no gufungurwa. Urumva nyine iyo myumvire njye intera ubwoba. Nagira nkatangiye nk'ubutumwa. Uravuga demokarasi ikipimo ukagishyira ku mikorere ya RIB n'inkiko, ntaho bihuriye. Iyo avuga ko yagiye gutanga kandidatire bakaza kuyakira kandi yujuje ibyangombwa, byari kuba bifite ishingiro. Kuko demokarasi ni ukugira gute, ni kwemera guhagararirwa mu nzego zose zifata ibyemezo by'igihugu. aho ngaho binagira ngo nka precise nawe nakumva na Gatanazi na Buchanan icyo kintu bibaye ngombwa ko tukiganiraho twakiganiraho, ariko bikoza gushuka abaturage ngo bayobye. Ntabwo demokarasi igura umugati, demokarasi si umurimo, ni ukwemera guhagararirwa mu nzego biciye mu matora setu ahandi. Hirya rero hakaza iteka ngenerwa cyabindi abantu bakunda kwita uburenganzira. Iteka ngenerwa rero ririndwa na repubulika ntabwo ari demokarasi. Ko n'ikigiyeho ni ikinyamaza kiturusha ingufu twishyiriyeho tukagira ububasha bwose tukakitangira tutizigama. Rimwe cyitwa igihugu, ubundi cyitwe leta, ubundi cyitwe repubulika, ariko muri iyo myumvire nuko bimeze. Nkuko twabivugaga mu kanya, repubulika idufasha gutera intambwe kugira ngo twumve ko twese dukeneye amahoro kimwe. Mutekereze ko ubu ngubu tuvugana hari debiri kuri Facebook, abantu banenga ngo abantu batuje umucikacumu n'umuntu wamwiciye mu mudugudu umwe. Mumbwire iyo nivo urwo rwego rw'imyumvire ko abantu bashaka ubumwe, bashaka amahoro.
abagaterana amagambo bakabwirana amagambo mabi ngo kuko ngo wabikoze ngo n'umushinyaguzi murabyumva. Urumva rero inyigisho ziracyari ndende. Ni rero ikinsetse ngiye wereka nkubwira ako twatanze manda y'inzibacyuho kuri nyiricyubahiro Kagame kugira ngo akomeze ibyo yubatse asiga bisigasiye. Ubu ngubu mwe mubona ibyo bintu bidashobora guhungabana aramutse igihe hirya. Nicyo dutwe kwibaza. Niba abantu bakivuga ko gutuza abantu babiri, umwe wiciwe undi wishe avuye muri gereza bakabatuza mu mudugudu umwe ari ishyano, kandi ari inzira kugira ngo abo bantu nyine bivure ibikomere, bamenyane, batuze, buri wese atuze, atunge, atunganirwe, abandi bakabigira urugamba. Mwumve ndabaza nk'umuntu udashaka kugira abogamira, nk'umwenegihugu ubu ba Twagiramungu, ba Sebarenzi, ba Mitari n'abandi abamvuza abo tuziranye by'umwihariko bumva baritinyuka bakavuga ngo His Excellency akwiye kuvaho. Ibyo bintu nk'aba murengo w'ikinonko. None se Twagiramungu Faustin ninde wamuvanye mu manzaganya ishyaka MDR ryari yamushyizemo ku Kabusunzu? Ni His Excellency amushyira mu masezerano y'amahoro, ananirwa inshingano ze, none arirwa aboroga. Sebarenzi yaje kuyobora inteko aturutse yize se science politique ngo yaziminuje, yigize se ubushefu w'umudugudu ahantu, yigize se abo mukada nibura ukomeye atande mutike tubwizanye ibintu kuri. None niwe ushaka kuvuga ngo nta demokarasi, ngo igihe umuntu ngo yoboye imyaka 20 niyo yayobora 100. Icyo dukeneye si uyobora, icyo dukeneye nuduha icyizere ko amahoro atazahungabana. Bivuga rero iki? Bivuga ko tugomba kuva mu bisobanuro tukajya mu gushyira mu gaciro, kuko ibisobanuro bitujyana ku mahoro. Kandi twabonye icyo amahoro batanga. Abantu bagiye basinya ngo biyita amasezerano bahimana, bagira ngo FPR nigera mu nteko ifite amajwi 11 bazayinigane, bazayicana ubuyanja. Aho murahumva ubu Twagiramungu akaba ari cyaburana, akazana no Sebarenzi waje utaza aturutse avuye muri mukawerije kari koragari agani Nyamirambo, ubuse yaturusha gubwira no Sebarenzi aho ari aza deba nawe asobanurire mwibutse ibintu bimwe na bimwe. Ibyo rero tubireke, abantu nibareke umurengwe, nibafashe umurengwe hasi. Niba ufite icyo ugomba gukora, kora ikintu kirera abato kugira ngo batazaragwa mu mutego w'ibyo twagiye tugamo 59, 73, 94. Nubwo ubutumwa bwonyine dushobora kugira icyo dushobora gutanga kugira ngo twunganire His Excellency. Ibindi yarabyikoreye turabigaya rimwe na rimwe kimwe nabo bagiye bukiye tuza kubona ariko muzi His Excellency aca kiosk hano mu mujyi wa Kigali, tuvuze ndo dukora imyigaragambyo ngo zo cyose tuza bapfakaza ngo n'imfubyi zabo. Nyuma y'imyaka 5 nabonye ko hari bateye ibiti, nibaza ibintu umuzimu wari wantengewe. Ubu ngubu isuku ni ituranga muri Afurika, kandi twasanze ko isuku ari isoko y'ubuzima. Nakantu witwa kari gatoya ariko kabyibushye. Honorable, ubona His Excellency ageze kuri kangahe ushyize nko kwijanisha wenda sinzi muri ya mibare ufashe guhera 20, ariko kuri Republika demokarasi yo twayibagiwe kuri Republika banza ubyumve. Kuri Republika uwo ninjye ugusubiza, ndi umuntu nshobora kwibeshya, ndi uwo ndiwe, gira imyumvire, abo abayigura amacumu nduru ariko abo bose ndagira ngo mbibutse ikintu kimwe. Tuzi aho twavuye twese,
icyo ni kimwe tuzi ibyo twaciyemo twese gatatu tuzi abagabiwe ntibamenya ko ingabire yera babambitse banga nyiramacumu aho twavuye inzira twaciyemo ibyo Kagame yaduhaye turinanirwa none turashaka kuba ariyo dushyira amakosa reka wumve ikintu ngiye nkunda kubaza abantu none se mwibwira ko hatazagira igihe abanyarwanda wenda Imana twongera ubuzima njye nashaka no kubikora hakiri kare uruhare rwa twagira mu gusenyuka kwa MDR n'uruhare rwo gusenyuka kwa MDR muri jenoside yabaye niba se yari umuyobozi akananirwa kuyobora neza kugira ngo icyo yabaye igasenyuka ubu aribwira ko nta ruhare yagize yabazwa mu mahano yabaye mu Rwanda abantu nibamugira akabanga na wa mugani wa yandirimbo y'impara we ananirwa gushyira mu gaciro ngo nawe ngo yihakabanga unaniwe kugira icyo umara unaniwe kugira icyo umara kutagira icyo umara bigize bike ndasubira we mbanda unaniwe kugira icyo umara ushobora kutagira icyo umara kubigira bike ku buryo bibyara inyungu abenegihugu ni ukuvuga ngo niba ntacyo ndimo mara ndavuga ibi amagambo nk'abandi ushobora kugabanya amagambo kugira ngo hatagira uwahungabanya kuko twese dukeneye umutekano n'amahoro uwo twagira mungu ushobora kugabanya amagambo n'uburyo avugamo hari abo bigabanyiriza ubukana kuko rimwe na rimwe umunyapolitiki avuga amagambo azi ko bamukomeye mu mashyi bamwoshya amashyi aroshya ubu noneho byaracitse nyine ibinyi sosiyo ibintu byaje ngo by'aba followers basubiza bagasubiza muri commentaire wiryoherwa na commentaire we kanaka w'abanyapolitike ibyo byose ni hewani n'umuyaga kandi ngo uryoherwa na commentaire wibagirwe ko abarimo bazikora bazi ko gushimisha barimo basakaza uburozi wabahaye urumva bivuga rero iki nge ndibaza ikibazo wambajije ngo ndebe pourcentage yo his excellence yaba amaze mwitanye nyiri cyubahiro kuko nabonye abanyakubaha barabaye benshi mumbabarire ariko nge sindeba muri pourcentage yamaze kugeraho nge ndeba iyo yari kubagezeho iyo hataba izo nzitizi zaba Rudasingwa wa undi yitwa n'ujya muri Amerika gusobanura ibintu David Himbara batwagira mu Faustin amazu y'abagizi ba nabi babatosha gusenya ibyo tumaze kugeraho babiretse bagatuza bakicecekera tuba tugeze he ubu politike ni ibikorwa ntabwo ari amagambo umunyarwanda yaravuze ngo korandore iruta vuga numve ntabwo yagombye kujya muri universite ya Sorbonne cyangwa ya Oxford cyangwa Harvard no yaravuze ngo korandore iruta vuga numve ndabonye icyo nabazaga ni urugamba rwo wenda niho nge mpera ko n'amateka yacu ahera twebwe young generation cyangwa bakiri bato wenda nk'umunyapolitiki ugeze gutanga urugero Fred Gisa Rwigema nibura aho yari ageze nk'abantu bari bafite spring here bagihari iyo babirebye babona bigeze abantu bari bahuje umugambi icyo gihe ikintu nyine nkunda kandi ntabwo ndidimanga bavuze Gisa ni ukuri si kukweshya nongera nkagarurwa kandi nkadidimanga kubera gusesa umeza kuko tumufite ko mu mateka y'u Rwanda hari umuntu nka Rwigema icyo njye nari mfite ni umurage we uzasigasigwa nande nicyo kibazo nari mfite nyuma y'imyaka 26 nitegereza ntega amatwi
his excellence yampaye icyizere kuko reka mubwire icyo gipimo aho kiri. Iyo urebye abanzi bamutera amacumu adukorera ntataniye nihaduye warashe Rwigema amwibye umubona bamutera amacumu. Uzumva ko hari uvuga ministre ubutegetsi bw'igihugu, ko hari uzavuga ministre w'intebe, uzumve ko hari uzavuga perezida wa assemblée, uzumve ko hari uzavuga perezida. Nta numwe ugira ikindi gikorwa kivugwa uretse his excellence. Kubera iki? Kubera ko niwe wenyine witanga atizigamye.